bwiteze iyo yahanuraga ababyeyi bakabona umwuka amufashe barirwa ngo bagafata ubutaka bakamutegeka kugurukira rero ndabyo mbona biriho kuko njya mbibona ahantu nkunda kujya gusengera gihe mbona nkitega impamvu mbwira ngo ntonyere wenda ntitwatinda kuri ibyo by'ibitambaro wenda usibye yuko ari nk'umuco ahantu hamwe na hamwe ariko icyo nari mbivugiye abantu ibihe byo gusenga byabo byaragabanutse ibihe byo kwegera imana byaragabanutse uko rero kudasenga kwagiye gutuma abantu bagenda bakamuka icyo abantu batatinyaga bakagikora sibyo kubera ko bahunze ku mwuka wera abatibaga akiba akajya no mu rusengero cyane umuntu akaba yakora n'andi manyanga kandi akajya no mu rusengero agatinyuka akajya mu nzu y'Imana ziyuko yikoreye ibibi kandi akagombye kuba yihana ese urabona ibyo bihe bidatandukanye n'ibyo hari umuntu waba wibye agatinya kujya mu rusengero ajyayo rero kuri abantu biba amatelefone mu rusengero bakagira ute mbere ntabwo ari kwinjiramo ngo utware ikintu wajyaga kwinjira ku muryango wakubonye baracyera baribaga bakajya mu rusengero nubariba bakajya mu rusengero rero wenda ntitwavuga yuko mu bihe byashize ibyaha bitabaga ariko ubu ngubu ho birakabije rwose ariko barimo kuguhamagara bakutabyi telefone umpamagara apfa bihorera aba ngaba abantesha umwanya yihorere ndaza kuba mbita uzi urukundo rwabagaho mbere umuntu yabaga ashonje bagenzi be bakamugaburira kandi ijambo ry'Imana ritubwira yuko idini y'ukuri ntifasha impfubyi n'abapfakazi shatse kuvuga yuko itorero ry'ukuri ni itorero ry'urukundo ni itorero rifite urukundo ni itorero rifite ubumwe iryo ni ryo torero Kristo yishimira urabona kera barahingaga bakeza ibintu bikaboneka ibishyimbo bikaboneka imyumbati ikaboneka ibintu byose bikaboneka iyo urebye ibi bihe bya none turimo ubona ibintu byarahangaye nka kera uranyibukije abakristu ba kera iyo umuntu yezaga ibintu mugenzi we nta kintu yejeje wajya ukubona uko abona abantu barikoreye ku misozi ukabona abantu umuntu yahinga yaba afite nk'igisambu ahantu azahinga mariseri wowe urabyibuka bakamuhingira bakaza bagahinga ku buryo nyine nk'itsinda ry'urubyiruko kurya muba muri ku rusengero mwese mwagombaga kuvuga muti hari umukecuru wabuze uburyo bwo guhinga mugafata amasuka mwese mukagenda mugahinga kandi nta wigandaga nta bunebwe bwabagaho nk'ubu ngubu abana bigize bajenje kuko babona reka ntibikiri naho ibyo uvuga ngo ntabwo abantu bakeza ngo ku buryo bafata ibyo kurya ngo babishyire abantu se niba bateza ntibarye gusa icyo navuga kuba beza bareza ariko ntibeza nka kera ariko nubwo buntu burahari usanga ba muganga bagemura usanga babaha abantu batanga n'ubundi ariko ntabwo batanga nka kera kuko kera byaga bihari byinshi ubu batanga uko bingana rero hoya ibyo byo kurya ushobora kutamuha ibyo kurya bigaragara ukamuha amafaranga nonese umuntu yo kugira ngo aguhe ibiro bibiri by'ibishyimbo wenda afite bitanu no kuba umuntu afite amafaranga miliyoni kuri konti akavuga ati reka ngire umuntu nta agafata amafaranga wenda ibihumbi 25 ntiwaguramo ibishyimbo ukaguramo n'umuceri ukaguramo n'agasukari ntibyaba birimo se ariko bakomeje kuguhamagara ariko ko ari byo bakwita byiza niko bimeze telefone ko ndeba bakomeje guhamagara aho buyiretse ndaza kuba nyitaba
Ni byari no kuvuga ngo nubu ngubu birashoboka ko umuntu yafasha. Birashoboka. Mbona umeze nk'uteshimye. Reka nkubwire Marcel. Ndakumva mpanda. Ubu abantu ntibagikorera Imana kuko bayikoreraga mbere. Abantu barikunda. Ariko ni ijambo ry'Imana rirabivuga ngo mu minsi y'imperuka ngo urukundo rwa bamwe ruzakonja. Sibyo? Urukundo rwarakonja. Hari ikindi ntakubwiye. Umuntu yabonaga mugenzi we wenda akenda kamaze kumusaziraho kadasa neza cyangwa ahora mukenda kama. Iyo bafite imyenda itanu. Kavuga ati nta mpamvu yuko mugenzi wanjye azajya abaho adafite icyo kwambara. Akareba harya manika ku mugozi. Ubu ngubu ho basigaye babika muri bya bindi harya babyita ngo iki? Amagarido. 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 Naho maze gusaza abantu bagira ngo iki? Noneho kubyo umuntu yagenda agafata muri garderobe agafatamo imyenda niba ari umugore agahereza umugore mugenzi we naho ari umugabo agahereza umugabo mugenzi we naho akambara urwo rwari urukundo ariko ubu ngubu urukundo rwa benshi rwarakonje no kumubona babaye aho kugira icyo amufasha ahubwo akamunyega akamuseka ubu ngubu aho ufite agakweto ugaha undi muntu utagafite Unge hari igihe kigera ubungeho hari igihe kigera ntabona umutima ukambwira warebye umuntu ubabaye ukamuhisha warebye umuntu ubabaye ukamuha ipantaro sibyo umwenda ufite ajya abikora ariko urebye n'ubundi sibyo nawe barabikora bamwe yego uko mbere babikoraga siko babikora ariko harimo bake bakibikora nyine Imana ibahe umugisha niyo mpamvu twavugaga ngo ibintu byo gufasha bikwiriye dusaba Imana itugarurire ibintu byacu bya mbere tukimenya Imana haleluya abantu bagiraga urukundo rwo gukunda Kristo bakaba banitanga ubuzima bwabo bakaba babutanga ku bwa Kristo ariko abantu basigaye bafite ubukristo bwo ku izina gusa ni ubusirimu babwite ubukristo bw'ubusirimu bw'ubusirimu ubusirimu nyine ubwo ni ukuvuga ngo ni abasirimu gusa ariko badafite Kristo ubundi umuntu afite Kristo Kristo aba ari muri sibyo n'uwo muntu akaba ari muri Kristo sibyo uburyo Kristo yagiraga impuhwe ni nako n'uwo mukristo yakagombye kuhagira impuhwe sibyo Kristo yitaga ku bababaye abashonje abadafite shinge na rugero akabitaho rero y'iyo Imana yari itugaruriye ibyo sibyo ibyo bihe bikagera no mu rubyiruko sibyo ibyo bihe byiza bikagera kuri buri muntu wese uzi ikintu dusabwa abantu ba kera dusabwa gusenga cyane tugasengera urubyiruko tugasengera ibi bihe n'imitima yanangiwe ibihe bya kera bikagenda bikongera mbese dusaba Imana ikatugarurira igicaniro cya mbere niko babivuga neza ngo Imana yongere itugarurire igicaniro cyacu cya mbere kandi rero mwanyigishije kabisa urize umva neza kamubwire dukunda kuganira n'abantu baganira ibyiza yo kugira ngo uganire n'abantu iyo uganira n'abantu baganira ibibi bakwanduza ibibi ariko iyo uganira n'abantu baganira ibyiza nyine bagusiga ibyiza nagumye mu biganiro byanyu nago yatahe zagisa twiganirire Kwanza ibintu byose nabishyize ku murongo tuganira kuko bidasaza ntabwo bisaza gusa ndi kwihuta ngiye guteka uri kubona ngumye kubyumva mva abona atahabe kandi burya nyine ni byiza ko mwumvira n'ababyeyi ni ukuri ahubwo Marcel naguherekeze
Hakose kari sinakubwiye yuko ku cyumweru muri amasaha abari umwanya mba mbonye wo kwita ku muryango kugira ngo nganire n'abana n'umufasha twungurane inama erega njye ngira umwanya wo kwita ku muryango nkagira umwanya w'ibiganiro n'umwanya wa telefone reka rero mukanya ndareba uburyo mbaha amafaranga yanyu ntimugire ikibazo amafaranga yanyu arahari abangaba na sha umfa nari nteza amatwi zuko buri uzi giye cyose twahereye telefone ni nabyimbye umutima nibaza impamvu utitabiye telefone ndavuga ngo si mama n'umugore yanze kwitaba umugisha ariko se wowe kunzi yo mfite umwanya wo kuganira n'abantu na uvanga na telefone kubera icyo abantu bose bumva yuko umuntu utitabye telefone ari abagore ari abakobwa igihe ari umugabo igihe umugore atitabye telefone ari abagabo bamuhamagaye cyangwa abasore ibyo bintu nibyo reka bireze bireze reka se nawe koko nawe wankekera ibyo koko ni uko uri umukristo kandi nkaba nzi ko ibyo bintu n'ubundi ntabikuzeho nanjye byari byantunguye Yo mara ntaho ugira icyizere gike. Rega nimujye mwizere. Icyizere nicyo cyubaka. Ubundi wenda kwizera ariko